ashimwe nitwa Nikonore Jeannette pasiteri w'itorero rya Kibiyoni Christian Church nkaba mfite channel yitwa Kibiyoni Christian TV ndabashubuje abadukurikiranye kuri Kibiyoni Christian TV Imana ibahe umugisha tukaba turi kumwe n'umukozi w'Imana nawe reka twibwire nitwa Jean-Luc Murihano nanjye nkaba ndi uw'Imana cyangwa se umwana w'Imana cyangwa se umukozi w'Imana biterwa nuko umuntu abyumva nuko abyizera Imana iduhana umugisha. Amen. Imana iduhe umugisha mwinshi cyane. Amen. Uko twagutumiye ukumva ubutumire bwacu Imana iduhe umugisha cyane. Ndawakira mu izina rya Yesu. Hanyuma abakunzi ba Kibiyoni Christian TV turabashubuje aho muri hose mu mahanga hirya no hino mu Rwanda by'umwihariko Imana ibahe umugisha. Ikituzanye hano tuje kuganira ku ijambo ry'Imana Uwiteka Imana abampera umugisha. Nyuma reka twakira umukozi w'Imana asenga Imana tugiye mu ijambo ry'Imana nyamukuru. Mana mu izina rya Yesu turagushimye turaguhimbaje aya masaha tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ubuntu bwawe waduhaye kugira ngo tube turi aha hantu izina rya nirihabwe icyubahiro. Tugiye kumva ijambo rihindura ubuzima ijambo rizana ibyiringiro ijambo rifasha imitima ibabaye ijambo rizana iby'umuntu yabuze ijambo rikora ibintu abana batabasha gukora. Rero Mana igaragaze muri iri jambo ntibibe twebwe ahubwo bibe wowe izina rya rihabwe icyubahiro. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Hanyuma mukande subscribe, share, comment na like. Imana iduhana umugisha. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 41 umurongo wa 10. Reka tuwasome. Aravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza ni koko nzajya gutabara. Kandi nzajya nkunamiza ukuboko kwanjye kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware. Abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Abakugisha impaka uzabashaka ubabura. Kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho. Kuko ngiye Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo ubwire ntiwitinya ndagutabaye. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Aya magambo ni amagambo meza cyane nkunda araryoshye cyane n'umuntu uri buze kuyumva ndibaza ari buze gutabarwa uwo mwanya. Akimara kumva cyangwa titire y'amagambo yonyine akimara kuyumva arahera ko atabarwe. Icyo asabwa n'ukwizera. Icyo asabwa n'ukwizera cyonyine nta kindi. Bibiliya tubwira ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ntutinye. Ni koko nzajya ngutabara. Nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo ariko gukiranuka. Abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamwara. Abagutonganya uzababura. Amen. Bishatse kuvuga iki? Muri iki gihe gikomeye cya none umuntu ahura n'ingorane mu rugendo. Intambara nyinshi. Agahura n'intambara. Agahura n'ibigeragezo. Ariko iyo yitonze agasenga Imana ubwayo irururuka ikabana nawe ikagendana nawe ntabwo akorwa n'isoni. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Wowe wari wihebye mu rugendo, wowe wari ucitse intege, wowe umvaga ko bitashoboka, wowe umvaga ko ufite intambara zikomeye. Iki ni igihe cy'Imana ko Imana ije kugutabara ikakumara umubabaro, ikakumara agahinda, ikagucira inzira utaruzi. Amen. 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 Pasiteri rero muri no minsi ikintu giteye agahinda nuko abantu bumva ijambo nk'ikinyamakuru. Ariko iyo umuntu yumvishije ijambo ntarifata nk'ikinyamakuru akarifata nk'ibyo kwizerwa uwo muntu ibyo byose bigenda neza. Amen. Kubera ko nuvuga ngo impamvu ibyo bigenda neza bifite imizi bifite ahantu byashoreye.
bifite ahantu bihagaze, bifite ifumbire ibiha gutoha. Kuko iyo wizeye ijambo riragukomeza mu buzima bwa buri munsi. N'ibyo ukoze bigenda neza kubw'ijambo ry'Imana. Iyo wizeye ijambo hari ibintu bihinduka. No muri wowe nawe ubwawe utangira kumva ko hari ibintu bigenda bihinduka muri wowe. Utangira kumva ubwiza bw'Imana bumanukira muri wowe. Gatangira kumva igitinyiro cy'Imana kimanukira muri wowe. Reka nkubwire ijambo ry'Imana ukuntu rikomeye. Uribuka ya mazina batwitaga hirya hariya, iyo ngiyo aho twavuye. Ubu ngubu hari uwatunyuka kuri kwita. Oya nawe. Kuki ijambo ryashoreye muri wowe urahinduka uba mushya. N'umuntu utaragutinyaga asigaye akubaha cyane. Kandi iyo ukuriye Imana ubundi icyubahiro cy'Imana kizana kuri wowe, kirimanukira kikaza muri wowe. Imana irabyikora ntumenye uko byagenze, ibintu bikagenda neza. Icyo kintu rero dukwiye kukimenya. Komeza mukozi w'Imana, ntutinye. Amen. Wowe uri kutwumva, wowe uduteza amatwi, ntutinye. Hari ibyo watinyaga muri iki gihe, hari intambara ahuraga nazo bigatuma utinya gusenga, n'ubu ugisenga ngo ntutinye kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Amen. Reka nkubwire muri hano, ntutinye. Ntago nshobora. Uyu munsi wa none ntutinye. Hari aho yanku kuko ndi kumwe nawe. Uwiteka ari kumwe nawe. Ntago natinya. Uwiteka ni intwari mu ntambara. Uwiteka kurwana intambara. Uwiteka aragutsindira. Ntutinye. Uyu mugoroba w'uyu munsi ntutinye. Janete sintinye kuko Uwiteka ari muri twebwe imbere, ni intwari kandi arakiza. Amen. Ibyo bigerageza uhura nazo, za ntambara uhura nazo, ntutinye kuko aje kuzirangiza. Araje. Igihe ni iki? Amen. Ukuka umutima. Igihe ni iki? Amen. Haleluya. Amina. Ntutinye, ndi kumwe nawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo. Imana ije kukuramiza ukuboko kwawe kw'iburyo. Mu bigerageza uhuye nabyo, Imana ije kukuramiza ukuboko kwawe kw'iburyo. Bishatse kuvuga ko Imana ije kugukura mu bibazo wahuraga nabyo. Imana ije kugukura mu ntambara wahuraga nazo. Imana ije kugukura mu byago n'amakuba, ahubwo ije kugusubiza no kuguhindura icyerekezo cy'ubuzima. Muri macyari iby'Imana ije kugukura. Amen. Ako pastor reka nkubaza. Hari akantu kamwe njya mbona nko mu nsengero zitandukanye. Abakristo bakunda kugendana akumva ijambo ry'Imana ntasobanukirwe. Ariko ngengize ubuntu noneho bwo kukubaza, kuko buriya hari ahantu uba uhagaze bugatute, ntago naza ngo nguyengira ijambo ry'Imana ntago narisobanukiwe, ndijyana gutyo. Ariko aya ni amahirwe tugize yo kuba turi kumwe nawe, kugira ngo noneho twumve ibintu by'umwimerere bifatika. Bibiliya ikunze kuvuga ngo hari ahantu wasomye ngo ndetse n'abanzi bawe uzabanesha, ndetse n'abakurwanya abo ntago uzababona. Bibiliya niko ibivuga. N'abakurakariye bazakorwa n'isoni, n'abakugirira ishyari. Ese ni gute umuntu yabasha gukomerera muri ibyo ngibyo umuntu akabyizereramo akabasha kunesha abo ngabo? Ubundi iyo umuntu akurwanya ukaba wamaze kumenya ukurwanya, iyo wamaze kumenya ukurwanya umenya nuko uhagarara, umenya n'amasengesho ufata kugira ngo wa muntu yibagirwe izina ryawe. Kuko iyo ikene no kuba utaramenya umwanzi wawe, ariko yuza umwanzi wawe wabasha kumwirinda bigakunda, ariko utamuzi ni wabasha kumwirinda. Uyu munsi wa none tuzi ko Satani, isi ndetse n'umubiri ari byo binanije imibiri yacu, ari byo binanije imitima yacu. Isi na Satani n'umubiri nibyo bikunanije, nibyo binanije, nibyo bitunanije. Kuko Satani ni utera ibyo byaha. Satani ni utera kubesha, Satani ni utera gusambana, Satani ni utera kurwanya abana b'Imana, Satani ni utuma abantu bajya kwiba, Satani ni utuma abantu baroga, Satani ni utuma abantu mbese bakora ibyangwa n'amaso Uwiteka aho biva bikagera. Uwo rero uturwanya ni we turi guhangana nawe muri iki gihe. Bishatse kuvuga iki? Uwo muntu nubwo aba ari umwanzi wawe, ariko aba yakorewemo na Satani. Muri uko gukorerwamo na Satani, iyo tumurebye tubona we nta kibi yakoze, ahubwo tubona Satani umurimo. Ni gute abantu barushaho kwizera kugira ngo babashe gukomera? Kwizera, ubundi Bibiliya ivuga ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Kwizera niko kwatumye Aburahamu ava mu gihugu cy'iwabo
agasiga inzu ya se akajya mu gihugu cy'isezerano, icyo gihugu yakiboneyemo umugisha. Bishatse kuvuga iki? Iyo wizeye ukizera ugasenga ukizera ko wa mwanzi wawe wagiye, uko byagenda kose aragenda, ntabwo yongera kugaruka mu buzima bwawe. Satani yo guhagurukiye ukajya gusenga uramutsinda. Amen, amen, amen. Mu yandi magambo bishatse kuvuga ngo hari abantu bagenda mu nsengero wamaza ngo wize iki cyangwa se n'icyo ukuye ku rusengero akakubwira ngo yafashije. Urya muntu twamuha iki kugira ngo nawe ajye abasha kugira ikintu acyura, kuko acyura ko yafashije gusa byonyine. Reka nkubwire, bundi mu nsengero habamo ibyiciro bitatu. Habamo abantu baje kumva ijambo ry'Imana by'ukuri, harimo n'abaje kureba, harimo n'abaje kumva indirimbo ariko bagatahiraho ntibagire ikindi kintu bacyura, bakumva indirimbo ikabajyamo, cyangwa kumva ijambo akumva umuntu yabwirije ariko akavuga ati reka nkubwire, nubwo yabwirije ariko wapi kuko umuziki utacuranze, kuko batacuranze. Undi nawe akavuga ati ariko uriya mukozi w'Imana yararimo, ati se yabwirije, ati nari ati se yabwirije, yewe ntabwo mwibuka ariko twafashije kuko basirimbye cyane. Ariko uwo muntu ntabwo aba yaborotse mu mutwe, ikindi ntabwo aba yagendanye Bibiliya. Iyo ufite Bibiliya ureba aho byanditse, wenda ukahasurinyaho, wamara kuhasurinyaho ukaza kuhasoma, ukaza no kwibuka, ukaza ukabwira umuntu umurongo basomye, cyangwa ukaboroka mu mutwe. Hariho umuntu burera utaboroka mu mutwe. Mu yandi magambo bishatse kuvuga ngo dukwiye umuntu agomba kugira ahantu abika ijambo yumvishije. Umuntu agomba kugira uburyo bwo kubika ijambo ry'Imana mu mutima, kuko hari n'igihe kizagera Bibiliya ntitube tuzifite mu ntoki, ariko irya jambo ryagucengeye mu matwi akaba ari ryo ugenderaho imyaka na mirere. Mu yandi magambo ni ukuzirikana icyavuzwe cyose mu rusengero, ni ukuzirikana icyavuzwe cyose mu rusengero. Umunsi umwe twari hashize imyaka myinshi, ariko twari turi ahantu twari turi ahantu twagiye gusenga, umukozi w'Imana hari mu rusengero, mbese twari twagiye ahantu ngo tugiye gusenga ngo hari amavuta tukijira n'abantu bashaka cyane. Tukijiramo umukozi w'Imana arahaguruka, twemere, arahaguruka ati tugiye gusoma, yaravuze ngo bagiye gusoma muri Mukuva, niba ari Mukuva, kuko yagiye gusoma Mukuva asoma mu kabuno. Aravuga ngo dusome mu kabuno. Reka nkubwire, nahise sohoka ndataha, kuko urumva hari ibindi we yatekerezaga. Noneho agiye gusoma Bibiliya aravuga ati dusome mu kabuno. Yesu ashimwe. Mu yandi magambo bivuze ngo hari ahandi we muri icyo gihe nubwo bari mwamwakire ngo ajye kuvuga ubutumwa, ariko hari ahandi hantu yarari. Ntabwo yarari muri mudu yo kubwiriza ubutumwa bwiza, bamuhagurukije muri make atari cyo agiye, ahubwo yari yibereye ahandi hantu. Wuzuye umwuka wera koko, ibyo bintu wabivuga. Reka nkubwire, twahise dutaha ko twabonaga ntabwo ari kutubwiriza. Twebwe twari tugiye gusenga, twari timu y'abakozi b'Imana, ariko batubwira ko hari umwuka w'Imana, hari abakozi b'Imana bahanuzi. Tugenda turi timu, turagenda turasenga, ariko ibyo twahaboneye nyine nagahoma mu. Je nagize amahirwe yo kwihurira nawe. Hari ibintu byinshi byateye kuri ubu ngubu. Ukumva ngo hakurya hariya hari umuntu w'umunyamavuta, ukumva undi akubwira ngo hari umunyamavuta nanone i Nyamirambo, hari umunyamavuta Kacyiru, hari umunyamavuta ku Gisozi. Abo bantu bagenda bazenguruka gutyo, afata ibyahanga agafata n'ibyahanga agafata n'ibyahariya. Bizagenda gute kugira ngo abantu bamenye uko bagomba gukorera Imana no gusenga Imana? Kuko Bibiliya ivuga ngo hari imyuka myinshi iyobya abantu. Abantu bakwirinda gute iyo myuka ibayobya ku buryo bashobora kugendera mu ijambo ry'Imana kuko nyakuri? Ubundi kugira ngo umenye umukozi w'Imana nyakuri, nuko ahanura ibintu biri muri Bibiliya. Nk'ubu ahantu nigeze kujya gusengera, umuntu arampanurira, ariko ampanurira ibyo nanjye nasomye Bibiliya, Imana ikabimbwirira muri Bibiliya.
arabimpanurira. Ikindi cya kabiri, umukozi w'Imana nyakuri uzamubonera ku imbuto yera. Niwe uzamubonera. Nusanga adafite imbuto ntabwo azaba ari umukozi w'Imana, kuko umukozi w'Imana nyakuri, umukozi w'Imana ugendana n'Imana aba afite imbuto. Ikindi, umukozi w'Imana ntabwo yirwanirira. Ikindi, umukozi w'Imana ntabwo asaba. Umukozi w'Imana agenda tudruwa. Nimba Imana imubwiye ikintu akagikora, nimba ntacyo yamubwiye akakihorera. Uwo niwe mukozi w'Imana nyakuri. Ariko umukozi w'Imana uzitwara nk'uko Imana idashaka, uwo ntabwo ari umukozi w'Imana. Ikindi cya kabiri, ukava aha twaje gusenga hano, twahava tukajya Gikondo, twahava tukajya Kimisagara, twahava tukajya Gisozi, umunsi umwe kandi ngo tugiye kureba abahanuzi. Uwo ni umwuka wo kuraguza, ubupfumu. Ntabwo ari umwuka. Nimba nagenye gusengana nawe ni urugero, cyangwa nkajya gushaka Selemani ngo dusengane, ni umukozi w'Imana, ndabizi ko ari umukozi w'Imana. Tugomba kwicarana nawe tugasenga, twamara gusenga tugataha. Ariko nanone nimba Imana iri bivuga nta kibazo, ariko nanone itavuze ibyo ntibindeba ngewe. Icyo nsabwa ni ukugira gute? Ni ugusenga ngataha. Nimba Imana imbwira ubwira, nitambwira ubwo nta kibazo. Ibaraba yambwiriye mu ijambo. Cyane cyane dukunde gusoma Bibiliya, kuko muri Bibiliya niho hari ubwami bw'Imana, niho hari ijambo ry'Imana ry'umwimerere, rigukura mu bibazo rikagushyira mu bugingo, rigukura mu bibazo ukagira amahoro adasanzwe. Mu yandi magambo, dukwiye kugira inyota n'inzara by'ijambo ry'Imana, byo gusoma ijambo ry'Imana. Utazi kurisoma nawe yakwinjira mu rusengero akamenya ko agomba gukurikirana iby'ijambo ry'Imana bari kumwigisha. Nakubwiye ngo nagize amahirwe yo kubana nawe muri iki kiganiro. Ndagira ngo hari ibintu nkeneye gusobanukirwa. Muri iki gihe hari ikintu kimaze kumera nk'aho cyabaye nk'indirimbo. Ukumva umuntu ngo agaciro ni amavuta, ukumva umuntu ngo afite amavuta, ukumva undi arivuga ngo njye afite. Birakwiriye ko umuntu ufite amavuta yakwivuga ko ayafite, cyangwa abari kumwe nabo, ababwiriza, abasengera, nibo bamenya ko afite amavuta. Ubundi nge ntabwo nakwimenyaho ko mfite amavuta. Amen. Kuko nta nayo mfite. Amen. Ahubwo Yesu Kristo niwe uri muri nge, niwe uzi ko mfite amavuta. Cyangwa nabo twasengeye. Ariko wowe iyo wimenyeho ko ufite amavuta, buryo uba waguye, biba byarangiye, sinzakubeshya. Ariko iyo usenganya n'umuntu, wa muntu niwe umenya ngo ufite amavuta cyangwa nta mavuta ufite. Amavuta rero ni iki? Ubundi amavuta no kujya gusenga, Imana ikakuzuza umwuka wera. Reka tuvuge, hari amavuta menshi abantu ntabwo basobanukiwe. Hari amavuta menshi, hari amavuta yo kurya, hari amavuta yo kwisiga, hari amavuta, mbese hari amavuta menshi. Ariko amavuta nyamavuta ni amavuta y'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Usoma Bibiliya ukumvira kuryohera. Amina. Wasenga ukumva hari ahandi hantu uri kuva, hari naho uri kujya. Bigatuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Naho bariya bavuga ngo njyewe mfite amavuta. Oya, ntayafite. Ntayo. Kuko umuntu wibonyeho ko afite amavuta ntayafite. Araho nageze, jewe ndi umuhanuzi ukomeye. Reka ntabwo uri umuhanuzi. Umuhanuzi ntabwo yimenya, ahubwo amenywa n'abandi. Kandi umuhanuzi nyakuri avugwa n'abandi, ntabwo we yivuga. Yesu ashimwe. Amen, amen. Uwimenyaho ibyo ntabyo abafite, ariko utabyimenyaho ababifite. Niyo mpamvu tugomba guhora duciye bugufi, tukubaha Imana, tukagendana n'Imana. Reka nkubwire, yego mvuga ijambo ry'Imana, buke nabwo ntabwo bisobanukiwe neza, mbasha kwiga no kugira ngo menye. Ariko hamwe no gukomeza gusenga no kwinginga Imana, izandushirizaho kuba namenya byinshi mu ijambo ry'Imana. Ariko reka nkubwire, uyu munsi tuvugana, ntabwo ngewe niyiziho ko mvuga ijambo ry'Imana rikumvikana kereka Yesu Kristo. Cyakora Yesu Kristo akurimo urarivuga rikumvikana, ukumva ubwiza bw'Imana buramanuka, ukumva igitinyiro cy'Imana kiramanuka, ukumva ya mavuta y'Imana Imana yagusiza aramanutse, ariko wowe ntubyiyumvaho, ubibwirwa n'abandi. Aha, none se pastor, urabona watubwiye ngo abantu tuzamenyera ku mbuto bera. Ariko abo bantu tuzamenya duhura nabo mu buzima bwa buri munsi, batubwiriza, badusengera, baduhanurira. Ntabwo uwo muntu ugira igihe cyo kumumenya cyane bihagije, nibura ngo urebe n'izo mbuto ze. Ese umuntu yabwirwa n'iki koko ko umuntu wamusengeye cyangwa se wanamuhanuriye ko izo mbuto zera? Cyangwa se abantu batandukanye bayavuga ngo uriya muntu ahanura ibintu ariko ntibisohore.
ugasanga umuntu agiye mu byumba nk'igihumbi, baramusengera, baramuhanurira, mbega ubuzima bwe nubwo ngubwo bumubamo. Ese umuntu azabwirwa n'iki umukozi w'Imana nyakuri ko izo mbuto zera kandi atabana nawe amubona gutyo uwo munsi bahuye akamusongera akagenda? Ni gute umuntu yamenya umukozi w'Imana? Tuvuye nk'abantu batamenye neza iby'ijambo ry'Imana cyane. Ni gute wahura n'umukozi w'Imana ugahita tayari umwuka we wumva yuko uri connected n'ijuru? Ariko muri hano ndashaka kukubaza, ntabwo wabanye n'abakozi b'Imana? Njye nabanye nabo, ariko hari ibyo ntazi. Wabanye nabo? Nabanye nabo. Muri uko kubana nabo wenda ushaka kuba uziranye na 2 cyangwa 3. Nta n'umwe wabonyeho imbuto yakwereye ngo ubone ko ziyeze imbuto nziza? Hari abazeze twe nabanye nabo cyane, twagendanye cyane, wenda nkawe tugasengana tukagendana, nkagenda nkubonaho imico myiza n'abantu, uriya muntu ukuntu umuntu w'Imana. Ariko hari undi ku ruhande nzahura nawe numva arimo aravuga ijambo nk'iryawe, arahanura nkawe, ariko se tubwizanyije kuri ngiye wumbona uteko wenda ntabwo tuziranye cyane, ariko mu gihe tubanye wambonye ijambo ritoya nakubwira. Igihe twamenyaniye, ubaye utarakoze ku mutima wanjye ntabwo tuba turi kumwe aha ngaha. Ntabwo nta nubwo nanagera n'ahantu utarankozeho, ntabwo nagera ahantu. Icyo nicyo gisubizo ntabwo, ariko kuko hari icyo nakubonyemo niyo mpamvu turi kumwe. Ariko abandi bo impamvu tutari kumwe nuko hari ibyo ntababonyemo. Kandi burya iyo uri umukozi w'Imana ntabwo ukenera abantu, ahubwo abantu baragukenera cyane. Nubwo nawe bifuza cyane, ariko kenshi cyane turagukenera kuko hari ibyo tukuvomamo, kuko uri isoko Imana yaduhaye kugira ngo tujye tukunywaho nitumara kukunywa dushira inyota. Ari nayo mpamvu ndimo kukubaza ibyo numva nje ntari gusobanukirwa neza, cyangwa se n'abandi barimo kumva iki kiganiro wenda batari bamaze igihe bumva cyangwa se basobanukirwa. Ni gake uzasanga ikiganiro nk'iki kiri gukorwa gikurikiwe n'abantu batandukanye. None ngiye icyo nagira ngo mbaze, twumvishe ko agaciro ari amavuta. Wadusobanura uburyo ki umuntu ashobora kumenya umuntu ufite amavuta uwo ari? Ngiye ndagira ngo menye ngo umukozi w'Imana abantu bazamubwirwa n'iki batabana nawe mu buzima bwa buri munsi nyakuri? Ubundi umukozi w'Imana aho araramenyekana, ubundi baravuga ngo aho amavuta ari inshishi zirahaza. Uzareba aho amavuta ari, inshishi nyinshi ziraza zikuzura urwo rugo, kubera ko hari amavuta ziba zaje gushaka iki? Amavuta. Umuntu w'Imana by'ukuri wubashye Imana akagendana n'Imana, utinya Imana, uramubona uko byagenda kose. Amen. Kandi niyo yaguye nabyo urabimenya ko yaguye, ukajya kumusengera. Ubundi umukozi w'Imana niyo yaguye uramusengera ntumuvuga. Oya, utinyuka umukozi w'Imana. Umuntu Imana yasize amavuta ntabwo mutinyuka, ahubwo wowe uragenda ukamusengera, ukamusabira imbabazi ku Mana. Imana ikagira gute? Ikamubabarira. Kuko turi abanyabyaha kandi dutuye mu isi yigize gute? Yanduye. Ariko uko tugenda dusaba Imana imbabazi, igenda itubabarira, kuko Imana yacu igize gute? Ni inyembabazi, itinda kurakara, ikihutira kubabarira. Reka nkubwire rero, umukozi w'Imana nyakuri uramumenya. Muri mu modoka uramumenya, mugenda mu muhanda uramumenya, mwicaye uramumenya. Ndasobanukiwe, ariko uko biri kose ijambo ry'Imana rizadufasha kumenya ibyo byose no gusobanukirwa. Ahubwo abantu bakora iki kugira ngo ibyo byose tubisobanukirwe noneho neza? Ntaje ngo nkurebe ngo mpanurira, ntabwiye runaka ngo uzansengere, wenda nawe ntashoboye kwisengera, ariko kuko tumuzi iyo titire yuko asenga, azi Imana, yubaha Imana, nkamwikoreza umutwaro wanjye kurusha uko njye nawikorera. Niki kintu buri muntu wese yasobanukirwa kugira ngo abashe kwikorera umutwaro. Bibiliya iravuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose muzabyongerera. Haleluya. Uyu muntu w'umuhanuzi, hariho abahanuzi b'ibinyoma, hariho n'abahanuzi b'ukuri. Umuhanuzi w'ukuri uzamubona arangwa n'imbuto,
atinya icyaha, ikindi atinya umugayo. Ariko abahanuzi b'iki gihe aho gutinya umugayo bakunda umugayo. Sinzi icyo mvuze kucyumvisha. Aho gutinya umugayo barawutinyuka, ahubwo bakumva bagawe, bakunze umugabo cyane kurenza gukunda gukiranuka. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko tugomba gusenga Imana ikabagenderera, nabo bakongera bakihana bakatura bagasaba Imana imbabazi, Imana ikababarebarira. Ikindi natwe icyo dukeneye ni kimwe, dukeneye ko Imana ihindura amateka y'ubuzima bwacu, natwe ubwacu tukajya twisengera. Cyangwa abo turi kubwira hano ku bakunzi ba Gibeon Christian TV bakajya bisengera. Yego wakenera umukozi w'Imana ukamuhamagara ariko atari bya bindi byo kuvuga ngo nguje kuraguza. Oya, urashaka abantu bagusengera, bagufatira amasengesho, wowe wakwisengeye. Imana iragushakaho gukiranuka, nicyo cya mbere. Icya kabiri irashaka kusenga. Dawidi aravuga ngo nari umusore ariko ndashaje, sindabona umukiranutsi aregwa cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Yesu ashimwe. Amen. Dawidi yigeze asaba? Ntabwo yasabye. Dawidi hari aho wamubonye ajya gushaka amafaranga? Yaravuze ngo nta urubyaro ngo nta urabona umukiranutsi arekwa cyangwa ngo urubyaro rwe ngo rusabirize. Shatse kuvuga iki? Umukiranutsi aho ararinzwe, umukiranutsi aho ari ahawe umugisha n'Imana, umukiranutsi aho ari azateteshwa n'Imana. Haleluya. Bibiliya yatubwiye ngo ntutinye. Dore abarakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware, abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Abakurakariye, wowe abakurakariye, nawe uri kunyumva abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware, abagutonganya uzabashaka ubabure. Shatse kuvuga ko ibyakurwanyije byose, ibyakubujije amahoro, ibyatumye ucika intege, ibyatumye uva mu murongo, uyu munsi subira mu murongo w'Imana. Imana ije kukurwana intambara, Imana ije kugutsindira, Imana ije kukugarura ibyawe wanyazwe, kandi abagutonganya bose n'abakugisha impaka uzabashaka ubabure. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Ngo kandi abakurwanya bazarimbuka. Amen. Amen. Babe nk'ibitariho, kuko njyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo. Amen. Amen. Niwitinya ndagutabaye. Witinya Yakobo wa munyorogoto. Yesu ashimwe. Amen. Uwiteka aragutabaye, agukuye mu bibazo, agukuye mu ntambara, agukuye mu bigeragezo. Ese tubwisanye ukuri, wowe nta bibazo yagukuyemo muri hano? Aho ngaho birakomeye cyane, ni nabyo. Nta banze wahuye nabo? Barahari cyane. Ariko Imana yaragutabaye. Uracyari kumwe nabo? Imana yabagukuyemo. Nawe uri kutwumva. Imana ije kugukiza abo banzi, Imana ije kugukiza intambara, Imana igukijije ibigeragezo, ndetse humura ntiyongere guhangayika. Imana ije guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe no kuguha ibyo wari waratakaje. Imana iduhana umugisha. Amen. Reka dusenge Imana. Mana turagushimiye kandi turaguhimbaje. Turagushimiye ko wabanye natwe Mana witwa ndiho. Dusengeye ubwoko bwawe duteze amatwi. Uru rukubane nabo. Ubaha umugisha, ubitego, ubarwanirire, ubatsindishirije. Ubabere insinzi, ubamara umubabaro mu izina rya Yesu. Abarwayi bakize, abafite intimba n'agahinduzi kureho mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, ndakwinginze uyu munsi utubere umunsi w'umugisha. Mwami Yesu, utabare buri wese uri kutwumva. Mana Nyiringabo, umuntu uri kutwumva ntatinye intambara, ntatinye uburwayi, ntatinye igisuzuguriro, kuko Imana ije kukimusohora. Murakoze kuje gusohora mu ibibazo mu bantu bawe, ukaba bamaze umubabaro, ahubwo ukaba basekeje. Abarwayi ukaba bakijije, bafite intimba n'agahinda ukaba uzibakuyeho. Nuhabwe icyubahiro. Urakoze kubyumvishe Mwami, kandi kubikoze ni mu izina rya Yesu. Amen. Mukande subscribe, comment, share na like. Imana iduhana umugisha. Amaraso Yesu Kristo abatwikire. Amen. Amen.